mbahaye ikaze kuri Mukire Entertainment. Titanic, filime ya Titanic warayirebye? Ni filime ishingiye ku mateka yabaye ku nkurumamo yabayeho agasobanuye motivation. Reka uyu munsi turebere hamwe amateka y'ubwato bwa Titanic, uwashoye amafaranga mu ikinwa ry'iyi filime ya Titanic, uko byagenze. Ibyo byose twabiguteguriye hano kuri Mukire Entertainment. Niyo mpamvu ukwiriye kureba iyi video kugeza irangiye, ubundi ugakora subscribe niba utarayikora, ugakanda like niba utarayikora, ubundi ukaduha igitekerezo muri commentaire. Filime ya Titanic ni filime ishingiye ku nkurumamo yabayeho bya nyabyo, ariko nk'uko iyi filime twese tuyizi yakinwe mu 1997, ishowemo n'amafaranga y'umugabo bita James Cameron, ishingiye ku nkurumamo y'ubwato bwarohamye mu mwaka wa 1912. Yes, mbahaye ikaze. Je nitwa Mr. Sam, niba warakoze subscribe twagushimiye cyane. Reka twirebere hamwe aya mateka tuyavimuzi n'umuzingo, turebere hamwe abarebye iyi filime ndetse n'abatarayirebye. Mwese tubatumikira kureba iyi video kugeza irangiye, bityo mukamenya byinshi ku ikinwa ry'iyi filime ya Titanic ndetse n'uburyo ubwato bwa Titanic bwaruhamye. Nabahaye ikaze. Filime ya Titanic yayobowe n'umugabo bita James Cameron, yasohotse mu mwaka wa 1997. Iyi filime yari ishingiye ku mateka yabayeho bya nyabyo, dore ko ubwato bwa Titanic bwabayeho bwubatswe n'abahanga mu kubaka imbata z'amato mu gihugu cy'Ubwongereza. Ubu bwato ntabwo bwari busanzwe, n'ubwato bwari bukomeye, dore ko abahanga babwubatse bemezaga ko ubwato budashobora kuba bwarohama, bemezaga ko ari ubwato bufite ikoranabuhanga ridasanzwe ikiremwa muntu kibashije kuba cyakubaka, ariko mu buryo budasanzwe. Ubwato bwaje kurohama bukoze urugendo rwabwo bwa mbere, ndetse rusoza ubwato bwahise buruhama ubwo bwari mu majyaruguru y'inyanja ya Atlantique, ubwo bwavuga mu Bufaransa bwerekeza muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Abantu bemezaga ko ubu bwato buri unsinkable, ko budashobora kurohama, ariko bwarohamye ku rugendo rwarwo bwa mbere. Yes, ni ibintu bidasanzwe, benshi babihuza no kuba Imana yarahanye aba bantu, ariko reka turebe icyo amateka abivugaho ndetse n'itunganwa ry'iyi filime yabukozweho. Twamenyemo abakinnyi badasanzwe nka Jacques na Rose, ndetse iyi filime ikaba yarashowemo uyu mugabo, yashowemo amafaranga n'uyu mugabo bita James Cameron, ndetse ni nawe wayiyoboye cyangwa se wayikoze icyo bita directing. Yes, Titanic ubwato bwarohamye tariki ya 15 z'ukwezi kwa kane mu mwaka wa 1912. Ubwato bwarohamye ubwo bwagongaga ikintu bita iceberg cyangwa se urubura rwari mu nyanja ya Atlantique mu majyaruguru. Ubwo ubwato bwagongaga uru rubura bukaza kwisenura munsi y'inyanja, bukamanuka hasi cyane ku ndiba y'inyanja. Abantu bose bari baburimo bakaza kuhasiga ubuzima. N'amateka ahambaye, n'amateka mabi ikirema muntu cyabaje kunyuramo muri uyu mwaka wa 1912. Ni mu ijoro rimwe, byari mu ijoro rimwe n'injoro, ubwo ubwato bwafataga uru rugendo rudasanzwe ndetse buri no ku muvuduko udasanzwe. Ubwato bwaje kugonga urubura, burarohama bumanuka ku ndiba y'inyanja hasi mu mazi. Abarimo bose basize ubuzima. Ni inkuru yari idasanzwe, ndetse abahanga mu kubaka ubwato bemezaga ko budashobora kurohama, ariko byabaye nk'igitangaza ndetse ku rwego rudasanzwe, ubwo nta muntu n'umwe abashe kuba yarokoka impanuka y'ubu bwato Titanic. Iyi filime rero nk'uko twese tuyizi, iyi filime itwereka uburyo ibi byose byagenze. Yaje gutunganywa nyuma y'imyaka myinshi cyane, hafi ikinyejana cyose mbere y'uko ubu bwato buza kuba bwarohama, nibwo iyi filime yaje gutunganywa, iza ari nka filime idasanzwe, filime y'ibihe byose. Ibyo byose turaza kubirebera hamwe muri iyi nkuru. Ubwo abahanga mu kubaka imbata z'amato babukoraga, babwubatse babwitayeho ku rwego rudasanzwe. Ubu bwato ntabwo bwari busanzwe. Ese ushaka kumenya uburyo ubu bwato bwari bwubatse? Ubwato bwari bufite uburebure bungana na metero 882. Ubwato bwari burebure ku rwego rudasanzwe, bwari burimo amagorofa agera kuri 46. Bwashoboraga kuba bwakwikorera toni zigera kuri 46 n'ibiro 328. N'ubwato bwari bukomeye, bwari budasanzwe. Ubwato bwari bufite ibyumba byinshi, amahoteli, amaresitora, imikino y'imyidagaduro, ibyumba by'imikino y'imyidagaduro, amaresitora, amatuwarete, byose. N'ubwato bwari budasanzwe. N'ubwato ikiremwa muntu cyavugaga ko aribwo bwa mbere bwubatswe budashobora kuba bwaruhama. Ubu bwato ubwo hari tariki 31 z'ukwezi kwa gatanu mu mwaka wa 1911 nibwo bwari burangije kuzura, ndetse bukorwa n'amagenzura ya mbere y'uko bukora uru rugendo rwatumye rubuza kuruhama. Mu ijoro rimwe
mu kwezi kwa kane mu mwaka w'ibihumbi kimwe magana cyenda na 12 tariki 14 nibwo ubu bwato bwaje kugunga icyo bita Insabag mu majyaruguru n'inyanja ya Atlantique buraruhama buramanuka. N'ubwato budasanzwe dore ko byatwaye amasaha agera kuri 2 kugira ngo buruhame bubashe kuba bwagira ku ndiba y'inyanja. Byatwaye amasaha menshi cyane, iminsi igera ku minsi 2 kugera kuri tariki 15 z'ukwezi kwa kane ubwo ubu bwato bwari bumaze kuruhama. Abantu bagera ku 1500 bose baje gupfa bazize impanuka y'ubu bwato. Urwego rudasanzwe ni impanuka idasanzwe, imwe mu zahitanye abantu benshi icyarimwe mu mateka y'ikiremwa muntu. Ubwato bwerekezaga muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika muri San Francisco, ariko byaje kurangira buruhamye ku rugendo rwarwo bwa mbere ndetse butaragera niyo bwajyaga. Ubwato bwari budasanzwe kabisa, ku birometero 600 bwerekezaga mu majyaruguru hafi n'igihugu cya Canada. Ni ukuvuga ahantu ubwato bwaruhamye, ahantu nyirizina ubu bwato bwaruhamye. Ubu bwato bwari buvuye mu gihugu cy'Ubwongereza bwerekeza muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ariko ubwo bwari mu majyaruguru y'inyanja ya Atlantique hafi n'igihugu cya Canada nibwo bwaje kuruhama buramanuka munsi y'inyanja bwerekeza hasi cyane ku ndiba y'inyanja. Abarimo bose barapfa, ndetse mu minsi ishize hari n'abakire benshi cyane, abakire badasanzwe biyemeje kujya gusura ahantu ubwato bwaruhamye, ariko ntabwo urugendo rwarwo bwaje kugenda neza dore ko aba bakire nabo baje kuruhama. Akato barimo kaje gusandara munsi y'inyanja ubwo bajyaga gusura ubu bwato aho bwaruhamye, dore ko ubu ngubu tuvugana hashize imyaka igera mu 100 irenga ubu bwato buruhamye mu nyanja ya Atlantique. Uko iyi nkuru tuyizi, abenshi tuyizi bitewe n'iyi filime twabonye. Iyi filime yita Titanic yashowemo amafaranga n'uyu mugabo bita James Cameron. Niyo mpamvu iyi nkuru tuyizi, dore ko amashusho y'ubwo ubu bwato bwaruhamaga nta muntu wayafashe. Ni filime yaje gutunganywa hashingiye ku mateka n'inyandiko byakozwe nyuma y'impanuka y'ubu bwato bwa Titanic. Yes, reka turebe hamwe uyu mugabo washoyemo aya mafaranga ndetse n'uburyo iyi filime yaje gutwara ibihembo byinshi bidasanzwe nyuma y'uko iyi filime igeze hanze igakundwa n'abatari bake. Jacques na Rosa, bamwe mu bakinnyi b'imena bagaragaye muri iyi filime, ndetse n'uburyo ibi bintu byose byagenze. Jacques na Rosa bari mu mataje asikariye. Yes, abakire bagendaga batura mu magorofa agiye atandukanye, bo bari mu cyiciro kisanzwe kiri hagati. Nibo bantu bubakiyeho inkuru y'urukundo yaje kugaragara muri iyi filime ya Titanic, ndetse n'uburyo abantu bose baruhamye. Iyi filime abantu benshi barayikunze ku rwego rudasanzwe, uburyo basigaye barereba hejuru y'amazi, igice cy'ubwato kimwe kiruhama kimanuka hasi mu nyanja. Ndetse iyi filime yahawe ibihembo byinshi bidasanzwe bitewe n'imyacting ye, ndetse Jacques na Rosa nabo ni bamwe mu bakinnyi b'imena bagaragaye muri iyi filime. Yahawe ibihembo bigera kuri 11 byo muri filime byo kuba ari imwe muri filime z'ibihe byose ku kiremwa muntu kuri iyi si. Yes, ndabashimiye njye nitwa Mr Sam. Niba arandi bakuru meje ukeneye kumenya kuri iyi filime wabitwarikira muri commentaire, ubundi nabyo tukazabivuga mu biganiro biri imbere. Jacques na Rosa, Titanic, James Cameron, ibyo ni ibintu bidasiganwa dore ko ari impanuka yabayeho igatuma handikwa iyi filime ishingiye kuri iyo mpanuka yabaye mu mwaka w'ibihumbi kimwe magana cyenda na 12. Ndabashimiye cyane. Nitwa Mr Sam, hano ni kuri Mukire Entertainment.